muvanza amatanga amaganga iyo by'abanyarwanda dore ibyasikayitunda bikize ubwo niba baravuze ngo isura yawe ntiicuruza ugita itimini zinguri mubi uravuze ngo yarari kubunza uruhu rw'imbwa eh kuburyo n'utazazo bakubitira ngo imana izaje guhanisha kunywa ibyayi 500 noneho ngo tuzahindurwa urumva ngo abantu babi bafite n'umunyira badafite uburanga ngo haranditse ngo tuzahindurwa duse na sheregi so amatikuru nanatangi I'm not going to be able to do this. Iminyawe niba yabwiye Benovio ko ari mubi sibyo oya nako avuze ko ari mubi naga mutamubeshera yavuze ko isura yawe nicuruzo isura nta kintu kirimo aburanga burimo acyo bafata kandi koko wase wababaye ariko se ubundi bwo byo bisatse byawe bimeze cyo se umusatsi uko mara umusatsi umusatsi nago oya umusatsi none se amuhoye iki buri oya nacye muhoye icyambere ubenda sinacye buretse sicari gufi Gwenda tumenye yuko ngo benda bamuzisho benda yuko ari cari gufi bamuzisije bira bise. Ari gufi no oya sura. Yavuze kanu kububi gakoze. Kigisoryo muri kamera. Kigisoryo gari ko. Kigisoryo sibyo. Uri Benview kuba bambwiye ko ari mubi sibyo. Isura aya isura idacuruza sibyo. Benview cyaka niba yigurisha. Nguwa bwa isura igoma gucuruza. Sibyo. Isura gucuruza. Cyuruza isura te urumugabo. Kai naho ya Shadi baza chuzi sura, na uchuzi sura. Shadi buna ka chuzi sura. A chuzi squandi. I'm going to go to the house. Yaragiye kuvumba kamera. Yaragiye kuvumba kamera kandi umuvumbyi barakubita.
Mwebwe mutwice. Bakagereka nibitutsa aho. Oya, ubwo nibise ubundi niko bimeze. Eh. Ubwo niba baravuze ngo isura yawe ntiicuruza. Ugita itiminisi nguri mubi. Uravuze ngo yarari kubunza uruhu rw'imbwa. Uretse gato ya. Oya, uretse gato mbakosore kuri cyo kintu. None tumwe ko kamera itamufata. Yarari kubunza uruhu rw'imbwa ngo niyo mpamvu ntacyo bafata. None se uretse gato. Burikantu ngo rurahomba. Burikantu na buringuni. Ubana cyane yo bidafite views. Yego, urakoze. No, turi beza. Muvandi, nagushyigikiye mu bintu byinshi. Banadukonjeshereje rimwe. Ariko hatagira umuntu uzayobaca nahiga ubwiza akabubura. Muvanze amata n'amaganga. Wiyo by'abanyarwanda dore ibya skaitu ndabikize. Wiyo by'abanyarwanda babyumva. Ntabwiza buri hari. Akabubwiye rero. Simubeshye. Nicyaza ukuntu baki. Bambwiye amategeko. Nuko iyo byi imbaga nyamwinci ukoresheje isarukana bumenyi. Yezaho rero. Yezaho bi. Nokuye kubuna ba umunyamategeko wikinira mu bintu byanjye. Bro. Ikintu ubundi ikosukoze uvanze amata n'amaganga. Wari gufata buri ngundo ukabishyira ku mane uko ngiyewe hari ukuntu abakobwa bankunda cyane. Ufite ufite ubwiza rwose ntagereranwa. Ngo no mukuru ngo mba nikanga. Ngo ni simbi noeri. Ngo bagakunda cyane. Aha. Muri promotion iwe. Aha. Ariko ubuze abakobwa jyu Max. Aha. Nabangana gute. Oh yeah. Ubundi ni imisi n'ibisonga aho ngaho hagati aho ngaho. Eh, ndari kureba bivuga ati. Oh, niho rero ari ikintu kimutaruzi. Kimbwira. Usko mu bantu babi, habaho imisi na Mr. No mu bantu beza akabaho imisi na Mr. Uka uherereye. No mu bantu banini ndakubwira aho merereye. No mu bantu banini akabaho imisi na Mr. Yego. No mu bantu batoya akabaho imisi na Mr. Yego. Kamaro ni jail. Wo herehe. Kamaro ni jail. Arashaka kumva nurere ngo ite itandukanya nawe. Ite itandukanya nawe. Reka itandukanya nanjye. Ngikubwira hano merere. Njewe sinzi niba ndi mubeza cyangwa mubabi ariko ndakubwira abantu duhuje uburanga. Harimo Bruce Melody. Mama bereze gato. Mana nyagasana. Bereze gato. Ahangaho abantu dushobora kujya muri kadere imwe. Harimo Bruce Melody, harimo Jarasi, harimo Burikantu, harimo Emmy Kinege. Harimo nange na Jay Squeeze. Ubwo ngubwo muri abo bantu naba ndi kumwanya bakangahe. Sha ka nkubwire. Abantu uvuze abantu uvuze uvuze ubwo ni bangahe wowe ni bangahe ni bangahe umwanya wanyu nta ariko ni muri icyo kiciro none wowe icyo kiciro ni bo bantu beza cyangwa ni bo babi ni babi pe reka nkubwire kandi bacumuga ni mu kinyarwanda ngo wisha babi amaza beza ni bo beza ubwo ngubwo ni bo beza reka nkubwire reka ubwiza ngomba kuzaburana n'Imana ku giti cyanjye gutya visa kayibaza impamvu nibwe ati ni wowe waremya ndiba umuntu ikambwa ati yego tireka nge mwiju nta n'ikindi kinongera kumbaza kuko wararengereye nabaye ku isi n'ingingo ibintu byose mbibona navunitse na muntu uvuga ati itsu mama umva meze nabi kwishaza ari umwana imana deki juru ndibone bari ari buburenya kabisa ariko uzi kuwa mubi uka kuko ari rubanza nayo rwahita ruyitsinda kuko yahitagarika buri nuza buri kano ari gashyira nari andiba umuntu ikabanza ikavuga ati uwo muntu tihanagura inkweto neza ivuye muri weekend imana ikagibwa ati andiba umuntu we hanagura inkweto kumba ari gukora ku mutwe wanje gutya ngari guhanagura inkweto ndi kumugera umuske nge imana nago ari ibintu imana itazambaza ari ibitazamba ari imana yurebye nanone ubona nawe igiye kukubaza nawe wayibaza uvuga ati yureba abasore beza ukabarema wanyuze ukagerekaho n'ababi ushatse kugaragaza ari usko buri imana ari usko buri imana mwe mwita ngo muri babi ari twe ngo tugaragara nka abasore beza imbere y'Imana eh uri imana rero mwe ikomeza witerije ki nawe ame gatoye imana urumva bajya mara kamaro naka beauty Kamaro ubwa mbere yavuze ijambo ryahindura ubuzima ndatungura nubagiye kuvuga ijambo ry'Imana banza bavuga tayari kintu Stefan uburyo ngo kuba ari mu binari oya kandi ari akanyasi nuko mpango abantu barongwe cyane mu isi abagore beza urumva simo bazabagirirwa mu bwami bw'ijuru nuko mpango mu bwami bw'ijuru urumva
tuzaba dufite abagore beza urumva n'ubutimu meretse umva kandi urumva n'ijuru eh mwijura matura zari oya Nitandukaje na Skype. Mu bayisilamu twe abayisilamu njye nitwa Budurikarim. Mu bintu Imana izagenera abagabo bitwaye neza ku isi ngo bagacunga ubumanzi bwabo mu minsi yabo ya mbere igihugu. Ngizagukubita abagore nka 30 bameze nka Pamela. Ngo nandetse ngo kajya mu ijuru bakakwirukanga na bakakubwira ati mana yanjye turakurega ku mana kutari kuduha ibintu byacu. Kuburyo n'utazazo bakubitira ngo Imana izaje guhanisha kunywa ibyayi 500. Noneho ngo tuzahindurwa urumva ngo abantu babi bafite n'umunyira badafite uburanga ngo haranditse ngo tuzahindurwa duse na sheregi. Banza mve gatoya. Namwe duhuje. Nubwo ngo ntimwihebe gutabarwa kwacu kuregerejwe. Tuzagira gute? Tuzahindurwa. Kamara isahinduka pasiteri korode. Aka niko kajambo Kamaro ryamyeho ngo komeza umutima. Kamaro niba ababi muzahindurwa. Sanza atari byo Imana yarabeshye. Abeza bo noneho babaye beza ku isi bazahindurwa iki? Bazabashinzwe protocole y'abari babi. Sawanye. Iryo jambo si ubwo ryahindura ubuzima. Ipanga kazi nyine. Ipanga kazi. Burikantu niwihebe, Benovia niwihebe. Basket uko wajya bango n'agasa n'abakombe. Oh yes. Gaskaye turabona ne watujabutse aranashaka uyu munyi wasa abicyo babonye ngo nukare mwiza aya ahubwo ngiye hari abantu bajya bankasa ngo tuyoga twabaye twinshi hoya uni dore ni ibingibi gaskaye mu mamaga yanditse ngo kibakwiye ibaze ni icyubahiro cy'Imana icyubahiro mwana ni icyubahiro ni icyubahiro ngo gripine kibakwiye ariko mana yari toka satani nk'ibintu ubu ifata umwana w'Imana kuko kamuvanga n'ibyo bintu nabizi nge ibyo byose njyambijagamo ntago suje ntago njyambijagamo ntubizi Kanyoko. Ubwo kandi ubwo ngerageje kuvuga nk'umuntu wareze. Nk'ibintu nka turuwaza ngo wakoze ikosa kumenyera genge yanjye. Avuga n'icyo re. Imanganye ne. Kawere yugawe. Wewe numanganye nakagenge. Genge Jackia. Genge. Ubwo Jackie yahise mwande yahise amukubita ka message. Umva na. Ka kandi ubwo yamusomeye cya gitabo bita mpangara guhangara. Niwe mwanditsi wacu. Muri kandi yahise mwandikira kuri WhatsApp. Ariko nakubaga nk'umuntu w'umugabo tari kumunga ubugweru uyu mwaka ugiye gukora akazi ko kudutinya. Njyewe na genge yanjye.
nyamara Jackie amaze kwipanga kazi. Amangara ngo hangara ngana kuri mama nkira kuri bajiki banjara bafatana barabahuza nange njana tirisamura. Yesu we aravuga ati genge yanje. Avuga ne no. Yipanza kazi. Yipanza kazi amaze kwihenera. Yamaze kwihenera kazi kose. Nge buraje kimbaye nka minister. Ndavuga ministry of Christ Church ari uko uri yawe ndewe sinteganya kuzamuka. Eh ubaye nka ministry w'imihanda. Ministry w'imihanda mubaye. Jackie na yita mugira nka na executive none mu nzego z'imihanda ukumva ufite umwe uyobozi buriya nabo naribaje ibyo bintu biraryo umuntu waciye kuri barabanega bubururu n'umweru bakamukonjesha azanywa gacya gukora navuye meze nk'inkoko yanyagiwe. Umuniga kubwira amategeko wije ukagira ngamategeko n'umuntu ugenda uhumeka. Awe no. Oya, amategeko. Adenza ni takuru. No babanishe nabi rwose wana. Abaho secretary y'amategeko bro. Abaho secretary y'amategeko kandi gusa ikintu gitangaje abantu bashyira amategeko nibo bambere bayica. Yego. Niyo mpamvu uje bona hari abantu byahurudutseho ukabana baretse gato abantu bashyira ha amategeko nibo bambere bafatiye mbere mu kuyangiza. Niyo mpamvu uje ubona ugabona nk'umuyobozi urumva runaka ukabona yatawe muri yombi urumva no kubanga baramaye kurinda amategeko akangiza amategeko uri kubyumva noneho ntugatinye ko umuntu ariko kuyoboza itegeko urumva kuko bari gukora ibintu byiza no kubikorera society ariko nawe nawe urumva baravuga ngo uko mugaba guyese kameneka amabateri. Nikaje mu showbiz. Oya buretse gato. Yega nange nuko navugaga. Yego. Sujya ngo hari umuntu utavuga gusa. Turi kuganya turi muri social life. Turi muri social life. Yekani hanurira abantu. Yekani hanurira abantu. Social life. Yekani hanurira abantu. Nile umbes. Showbiz. Mutukira aho ngaho amategeko kuyubahiriza biragoye. Ariko iby'amategeko ntabwo tubizi. Oya, ndabyo ndabyo nyine navuga. Ubara ukabyara kwica umuntu wabandi. Amategeko ni umuntu. Amategeko ni umuntu. Amategeko mvuga ukuntu mugiye kujya muyafata abantu bakuru. Amategeko muyafate nk'umwana ukiga gutangira kugenda sekera ababyeyi. Urumva? Umukobwa ufashuka mukubita nk'intorezo mu mutwe wa mwana utangiye gusekera ababyeyi mujye mumufata nk'amategeko noneho kuyica ufate nk'umufata uwo mwana uri gusekera ababyeyi umwice ibaze kuko ikaduri ntabwo aba ari guseka bameze gutya ibyo kwitwa Burikantu ntabwo aba akibyita yaravuga ngo niwe bita Burikantu wo kwameza amigo ngo ni ingengo. No kuvuga ngo kwica amategeko nuba amategeko ari mukiriye rusororo yapfushije ameze nabi. No kuvuga ngo umuryango w'amategeko wawuhemukiye ugatupfuka mwaba ni mwababyeyi mwe kwica amategeko aya mategeko ni iki kwica umwana bita ngo igisekera mwanzi neza ibaze n'iyo kosa ubukozi n'iyo kosa ubukozi. Oyo bari kubigusobanura wabugana atakira amategeko ureba amategeko yere abari umuntu wahejeje umwuka rwose ku buryo SW navuga ngo ni umuntu kuko uyubahe. Oya urumva Burikantu we amategeko yamuhabije. Eh baba we ariko buriya ni byiza inde njewe nakonje umwana yankonjesheje ndavuga none akababaza ikintu kimwe buretse babaza akantu kamwe ubu basa kuvuga ati wisha amategeko none uri warengeje uri kunywa n'inzoga ari gusebeza
Kabi ni bya wa muhungu. Kiduku kwica tukarenzaho tukanwa n'inzoka. Bakanica. Abuta bisa. Umba, kanu kamkane munsubize n'abantu ba intellectuel. Ubundi bibaye ngombwa ko abanyarwanda twese. Tudakora icya. Ubyerekeye amategeko. Yego. Ugasanga abantu baba muri secteur y'ibyo byabwenge urumva bose nta numwe ukoresha ibyo byabwenge bakunda kunywa icyayi bakaryama bakarara basenze mu gitondo bakabyuka basenga urumva ugasanga nta ndaya zihari na muntu wicundi umunyatambuka kuri mugenzi wa muyambira basuhuzanya neza mbese tukaba ba mutagatifu twese polisi y'u Rwanda yakora iki ntagibereho kurinda ibyo byaha byawe None se nurabona bari abarahantu barimo baratera ibiti mu muganda bakwigira kwitera aya utera ibiti mu muganda bamwashwana bakabagaruka bagatanga mahu bro cyangwa mo kimwe bakaba barabashimira cyangwa bakigira za Sudan dorakaze cyangwa mu Rwanda byatse bajya n'ahandi impamvu ibyo bintu bitashoboka isi yacu yaranduye man isi yacu yamaze nyine iyo giye yaba agize yabibaye paradise ni paradise nyine cyo giye nyine twaba turi muri paradise ariko njye bavanga mu Busuwisi ngo nuko babaye nta hana tabi byamwa nta hana tabi byamwa mu Busuwisi ako Kamaro uziko oya na ndaye mu Busuwisi urumva ave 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 eh kugurinda nica by'umutekano nyine kurusanga igipolisi cyagisiga warabaye ubunaga mu busitani yabyize none se ariko se bayise buri ngo giye kubaza mbaza ubundi hari ibintu bitatu ku isi yego abantu bigengesera abantu bonago bakunze kwigengesera amategeko gufata ku ngufu oya abantu batajya bigengesera ubundi mu buzima busanzwe ni ibintu bitengwa babibashyira mu bibazo yego none bitabashyira mu bibazo ni byo abantu twigengesera nk'ibihe ntabwo bizi tubwero none se niba umuntu ashobora kugenda agafata umwana ku ngufu azi ko ari ibintu bishobora kumushyira mu bibazo urumva ntagenerwa gurinda yahariya yujuje imyaka yakecuye urumva cyangwa sikuze itamushyira mu bibazo urumva abantu badakora ibintu bashyira mu bibazo none se ibidushyira mu bibazo ntitubyigengesera ahubwo itadushyira mu bibazo nibyo twigengesera nyine nk'uko bivuze ubwo uzi ukuntu Kamaro yigengesera amazi naha yabonye ari rukanga shaka uvugisha ya kunywera amazi Kamaro ariko kare yigengesera cyane uretse uyu munsi nakoze cocktail nkavanga na petrole akumana mu buzima bwa sanga n'amazi n'unda amazi niyo numvishe ukunda kuyoga se kuyoga byo nta kibazo uyu munsi navanzemo ka petrole kugira ngo amazi ahindure ibara ubundi ibara ry'amazi ni ryo washizemo super dip nanga ibara ry'amazi ngo washizemo super dip kugira ngo ihinduke amazi abaye asumuhondo najye nyangwa kurusha abandi bantu bose ariko ibaze ikintu kera ntiwamenye ibara ryanyu yewe amazi we iki yanjye ibara ryawe urumva akazi ukora ndakazi ariko nzajya nyanywa nayavangiye nanjye